Yemwe bantu mutwara ibinyabiziga mwanyu bisindisha, nimucire birarura. Igihano ku muntu utwara ikinyabiziga yanyoye bisindisha kirakomeye ubu ngubu. Abo basore n'inkumi nimba zirimo, kuko bo ntidukunze kubafata, nimba babikora mu by'ukuri barakina n'ibyo batazi. Itegeko rishya rihana mu buryo bukomeye umuntu utwara ikinyabiziga yanyoye bisindisha. Iyo ari ubwa mbere nko kuri moto, bishobora kumuhanisha hagati y'iminsi 10, guhera ku minsi 10 n'amande. Iyo asubiriye ubwa kabiri, bishobora kumuhamya iyo asanzwemwo igipimo cya alcohol kirengejeho gakeya 0.8, ahanishwa, hari iminsi mikeya ahanwa, agafungwa, agatanga amande, agataha. Iyo igipimo cya alcohol gikubye kabiri igipimo fatizo, tuvuge ni 0.16, ahanishwa hagati y'amezi 3 n'6 muri gereza n'amande menshi. Mu igororero. Mu igororero. Iyo abisubiriye, ibihano birazamuka, bishobora no kumugeza ahantu atanahabwa uburenganzira bwo kugaruka mu muhanda. Ndagira ngo bari n'abantu babyumve, ayo mategeko natangira gushyirwa mu bikorwa neza uko bikwiriye, batazagira ngo ni ukwibasira, kuko bagenzi bacu b'abamotari bo bazi ko iyo tubahana ari ukwibasira. Si ukwibasira, ni uko hari ibyo tubabwira ntibabitege amatwi bamwe muri bo. Rero reka ngaruke ku kibazo yari abajije, kubapima. Tujye tubatungura, tukabapima, tukabafata, tukabahana, abandi tukabigisha. Ariko ujye wumva abiruka tugafata moto. Usanga akenshi abenshi bahunga ibihano nk'ibyo, nk'abantu batwara moto zitari izabo cyane cyane, cyangwa ababa barobeshejwe nijoro, usanga nta mutima afite, kuba yasiga moto nta gihombo afite, n'ubundi igifite nyirayo ari buyikurikirane. Ni bene nk'abo. Iyo wumva ngo umumotari arambitse moto hasi aragiye, ibintu ni bibiri: nta byangombwa afite cyangwa yanyoye ibisindisha. Icyakora yisigaho akigendera, ubwo ngubwo tukazasigara dushaka nyirayo. Isazi duhamagara, muze murebe moto, nimutinda tuzaziteza cyamunara. Rero aho ngaho, nubwo wenda bavuga ngo polisi nitwagera gutya, ni byiza koko tuzagera kubikora, ariko ntabwo tuzafata ngo tuzingire sheke hano abamotari bahari bose, dufunge abahisi n'abagenzi ngo tugiye gupima. Ntibizakunda. Uburyo tubikora nyine, turatungurana, umwe tukamupima, bivuze ko ntabwo ubashyira ku murongo bose ngo nimuze. Icyo nshaka kuvuga ni iki: ni dufatanye. Ntabwo tubuza umuntu kunywa icyo ashaka gihari cyemewe. Icyo tubuza, tugitanga inama, ni ukunywa mu rugero ibikwiriye. Nyuma y'aho ngaho, iyo umuntu atubahirije gahunda zo kunywa mu rugero, dusigara duhangana n'ingaruka zo kuba atanyweye mu rugero, arizo ngizo rero uvuga. Ni nabyo nigeze gutangira, nakomeje tugitangira nti hari ibyo polisi ikora, hari ibyo natwe sosiyete tugomba gukora. Uwo muntu ibitenge bizamuka afite aho akomoka, afite amuzengurutse, hari inama bamugira. Rero ngira ngo ni ubufatanye bwo kwigisha tunywerese. Itegeko rihana abashoferi batwara ibinyabiziga banyoye bisindisha ryatangiye gushyirwa mu bikorwa, kandi si rya rindi ry'iminsi 5 nka kera, rirabafunga, rirabamariramo muri gereza. Bitonde babyumve, ntibagire ngo ni ibya kera. Ubu ngubu ni dosiye irakorwa ukamanuka. Yemwe bantu mutwara ibinyabiziga mwanyu bisindisha, nimucire birarura. Niba mubyiyemeje rero, nimuhame hamwe muhangane n'ingaruka zabyo.